umva nkubwire shuntu kuri mbabarira kandi ubyumve ko ngusabye imbabazi mbaze nkukore iki nshaka nkukore iki kugira ngo birangire tujye muri sauna wenda wenda ko nabyo nta kintu bitwaye rwose noneho kugira ngo mbone izo mbabazi nituva sauna turajya kurya si byo mugure nabye ndabizi neza uretse tugaruka wenda wenda kabyari byibuze Je burage babimbabashaka. Uko ziko tekereza umuntu nkanje nka chauffeur. Cyusa kabisa umushoferi ujyanye n'igihe, ujyanye n'icyerekezo. Ndi umukozi njye akamagara kare mu muryango njye. Ndi ukara akazi n'ubusa. None se niba dusobanuye ko tarakuzi kandi nawe nti wagakwikura karabizi. Nanze ko twa twavuganye ko warumbwiye ngo njye ndi buze ubu kubera iki utabanje ngo namubwiye ngo umuntu ugiye kuza hano. Ni umuntu w'ingenzi. Ariko pana yaje. Ubwo uraje ubigira intambara ubigira fighting. Wowe calm down icyo sonde kuri njye urakizi kandi ntabwo cyane none subutekereza iyo nza kuba nafite amenite muri telefone ubu ngira nari kuguhamagara ubu ntabwo yego nigira hariye nabwo gusanga ubuse karakagukanga koko burakarakantu kagukanga uzi ko ushobora no kumushota umugere ukakomeza ukajya aho mba ndi urahazi kinjira mu cyumba bose nawe buri gihe mbese ni ugucunga nkicara wagira ngo nawe niba abari mu iperereza ntabwo mbizi rwose umva nkubwire shuntu kuri mbabarira kandi ubyumve ko ngusabye imbabazi ntabwo uriya muntu yari akuzi pe ntabwo yari akuzi uzi ukuntu nari nje numva ameze neza njye ndi muri muto ariko njye buriya rwose njye buriya iwana ariko ntukarakare nk'abana kandi ugire umuntu mukuru none se niba gusobanuye ko atari akuzi ubwo nabyo bize biba ikibazo tubigire intambara tubifatire umwanya hari ibishyiro gukorora bizima njye no kuri njye ntabwo nishimye rwose basi mukore iki nshaka gukora iki kugira ngo birangire tujye muri sauna wenda wenda ko nabyo nta kintu bitwaye rwose noneho kugira ngo mbone izo mbabazi ariko nawe ubwo mudu urahita uyigumaho urahita uyishakamo igaruke kugira ngo nanjye mbibone ibyo numva nyine ngize ubwo wowe nyine reka njye kwambara si byo reka nawe reka nawe urabizi buriya umuntu arimo n'umuntu mwese ubu kumwe nongere nyishakemo ngambwira ni iyihe myaka bajya batera bakayitera mu gihe cy'izuba ariko se si reka musobanurire reka njye kwambara none nkunze musohokane tuntu tujye muri sauna nituva sauna turajya kurya si byo mugure nabye ndabizi neza uretse tugaruka wenda wenda kabyari byibuze ndabizi neza wowe wait a moment I'm back ubundi sa ndagukorera show seriously si byo Ase byikirize neza cyangwa mbibwe. Wari niko bimeze rwose ni ukuri. Ndabyikirize rero ko ntabivamo. Kandi nawe ugira akate ko kwivumbura nk'abana. N'umuntu mukuru. Ayaga mba nababaye rega mba nababaye. Nuse buriya umuntu akomeretse bigenda gute? Ndaje ndaje.